Mwaramutse bwana Kawaya. Ego mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 31 Mutarama 2024 Kigali mu Rwanda tuje ku isaha ya saa 3 za mu gitondo. Nkaba nifuza kukubaza amakuru y'ingenzi agezweho by'umwihariko kwa cyane n'imirwano ikomeye ikomeje kuba hagati ya Juventus ndetse na FARDC. Byifashe gute muri iki gitondo bwana Kawaya? Ugeza muri iki gitondo kuri isaha ya saa 3 nuko FARDC ndetse n'igisirikare cy'Abarundi kuri ngo havutse umwuka utari mwiza cyane. Yego ibyo byagenze gute byatewe n'iki? Biguterwa nuko mu by'ukuri ingabo za leta ya Kinshasa ndetse na FARDC kongeraho n'itsinda rikomeye cyane ry'ingabo za SADC kugeza amagingo ya nuko ari gusa naho bajya ku rugamba noneho ibibunda bikomeye cyane byo bitanga umusada bifite n'ingabo za leta ya Kinshasa bikarangira n'ubundi batabikore bikarangira n'ubundi basa naho basubiye inyuma maze bagasa naho basaba mu nama ingabo z'abarundi kugeza amagingo ariyo n'ubundi bikavugwa ko mu by'ukuri ingabo za leta kwa Kinshasa zatumye gufatwa nk'abagambanyi ku ngabo z'abarundi bitewe no kuba mu by'ukuri bari kujya ku rugamba bakabasigaho n'ubundi ntambonda n'ubundi babaheze ko bazataza umusaza. Yego hano wanyandikiye magambo akomeye sinzi niba wanyemera wenda nkayasomera abadukurikiye wenda nkagenda ngira ibyo nkubaza kuri ibi ngibi bikomeje kuba ku Barundi. Yego wambwiye uti ibyabereye ku musozi wa Muremure bizandikwa mu mateka akomeye y'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'icya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Reka turebere hamwe ibyaranze igitero cyasize Abarundi n'abazarendo FDLR SADC na FARDC abarenga 480 bishwe abandi bagafatwa mpiri na M23. Urambwira uti amakuru nakuye muri territoire ya Masisi nyuma yo kuvugana n'abantu batandukanye nyuma y'ibitero bikomeye byari bimaze iminsi biba hagati y'ingabo za leta zirwana zigizwe na SADC, FARDC, FDLR n'abantu ndetse na wazarendo hamwe na M23 ndetse ibi bikaba byarabaye amateka akomeye atazibagirana. Uti kuva ku itariki ya 24 Mutarama kugera ku itariki ya 28 habaye ibitero bikaze aho imitwe yose yateye ibirindiro bya M23 maze nabo birwanaho. Ibitero byabere muri Kivu ya Majyaruguru muri territoire ya Masisi mu nkengero za Mweso mu gace kitwa Muremure. M23 yagabweho ibitero bikomeye nayo ibonye ko hari abaturage batangiye kugwa muri ibyo bitero bategura operasiyo karabutaka yo kwirwanaho bagiye batega ama ambush atandukanye n'indi mitego imaze maze birabahira barasa FARDC, FDLR n'indi mitwe irimo n'Abarundi abo bose rero barirutse babura uko batwara inkomere nabishwe. Ibi bimaze kuba FARDC yirutse ari nako isaba umusadi ingabo za SADC nazo ziraza zizi ngo ingabo zikomeye cyane ibyo bahuye nabyo n'agahomamunwa kuko bizaje kurangira bahungiye muri MONUSCO. Hari kandi n'amashusho nagiye nguha mu bihe bitandukanye agaragaza uko ibintu byari bimeze ndetse agaragaza nuko FARDC yagiye ita ku rugamba bamwe mu basirikare b'u Burundi cyakora intambara yo kumuremure izandikwa mu mateka ku buryo umutwe M23 urwana n'ibihugu birenze bitanu kandi bifite ibikoresho kabuhariwe ariko bikarangira barwanye mu buryo budasanzwe. Ikibabaje kuri ibi bitero nuko FARDC n'abambari babo yaba SADC cyangwa Barundi barashe mu baturage bakica abaturage ku bwinshi bakoresheje intwaro ziremereye ndetse na za drone. Kugeza ubu rero biri gutangazwa igisirikare cy'u Burundi cyababajwe bikomeye no kubona kijya ku rugamba kizi ko kiri buze guhabwa umusada na FARDC bikarangira bamwe mu basirikare ba FARDC bari bafite imbunda z'umusada bigendeye ntibamenyeshe ingabo z'u Burundi. Ibi byatumye abasirikare barenga 470 b'u Burundi basiga ubuzima. Muri iki gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 31 Mutarama 2024 hatangiye gututumba umwuka mubi muri territoire ya Masisi by'umwihariko muri Sake ahari ibirindiro biri guhuziza ingabo ziri ku rugamba aho biri kuvugwa ko FARDC yaba yagiriye ishyari ingabo z'u Burundi bakaba rero bari kuvuga ko bazagenda babareka bagashirira ku rugamba kuko bahawe amafaranga atari make. Ndacyakomeza gutohoza byinshi ku bijyanye n'aya makuru y'igisirikare cy'u Burundi. Izi ni zo update mfite muri iki gitondo bwana Kawaya. Yego ndatumva. Mu by'ukuri ko buvuga uti amakuru ufite nuko biri guturuka ku mafaranga FARDC irababazwa n'iki ku bijyanye n'amafaranga mu gihe ataribo babiyishyuye kandi n'igisirikare cy'u Burundi kikaba gikomeje kwitanga uko gishoboye?
mu byukuri FARDC ifite umujinya n'uburakare reka mbivuge muri ubwo buryo kukuba mu byukuri abasirikare b'abamisiyoneri ndavuga abasirikare b'abarundi basa naho bakomeje kugenda bahabwa agaciro kurusha ingabo za leta ku Kinshasa FARDC rero kugeza magenga ya niyo mpamvu mu byukuri hatutumye umwuka utari mwiza hagati y'igisirikare cy'abarundi ndetse n'icya FARDC bitewe no kuba mu byukuri abasirikare babamaze kugeza magenga ya buri muntu we umusirikare wese w'umurundi uri kujya ku rugamba angasinyiwe amafaranga ibihumbi 500 by'idolari mu byukuri urumva ko nkanjye w'umunyagihugu n'urugendo ndi mu FARDC wumva ko mu byukuri ari umumisiyoneri waje mu ubwo cyanshuro agahembwa ayo mafaranga mu byukuri agasa naho ahabwa agaciro kunduta numva ko mu byukuri ntabwo twakumvikana rero mu byukuri FARDC n'ubundi iri kujya ijya ku rugamba yamara kujya ku rugamba za mbunda zikomeye n'ubundi zatanga umusada kugira ngo n'ubundi batsinde haduye ndetse naho n'ubundi bazisigaza inyuma n'ubundi bamwe bakishije inyuma bityo bagataba ingabo z'abarundi mu nama bagasa naho n'ubundi baswa abenshi bakicwa abandi bagakomereka mu by'ukuri bikagaragara ko mu by'ukuri abasirikare ba FARDC n'ubundi basa naho bari kugambanira abasirikare b'abarundi kuko abenshi nibo bakomeje kugira n'ubundi basiga ubuzima ku bwinshi yego mu yandi makuru wampaye wambwiye uti biragaragara ko n'ubundi abasirikare b'urundi baje bashobora kuba baba bake urambwira uti biragaragara ko igihugu cy'Uburundi gishobora kuzagira ikibazo cyo kuzasobanurira bene gihugu ibizabereye muri iki gihugu kuko n'abari kugwa ku rugamba ntabwo bari kubasha kubona uko batahanwa i Burundi bizo biri kugenda gute bwana kawaye bo mu byukuri igihe hari kandi kinagaragara nuko abenshi ko bari kujya bagwa mu maboko n'ubundi ya M23 ano bikarangira n'ubundi n'abarokotse bagasa naho n'ubundi birukanka n'ubundi basubira iyo baturutse cyangwa se abandi bakanyura mu zindi nzira zigiye zitandukanye n'ubundi zitabasha n'ubundi kuzabageza n'ubundi mu bintu nzira n'ubundi bakomokamo rero abenshi urabona nk'abaguye kuri uriya musozi wa muremure kugeza magingo ya nuko n'ubundi bakomeje gusa naho baburira ku musozi kugeza magingo rero nawava mu birindiro n'ubundi baherereyemo ngo bajye kureba ko abo bagenzi babo n'ubundi baguye kuri uriya musozi wa muremure urumva ko ari ibintu bigoranye cyane kuko n'ubundi baramutse bagiye n'ubundi intare zasirambwe zahita zitaraho n'ubundi zigirutse bamwe bafatwa amateka ndavuga ko bafatwa mpiri abandi n'ubundi bakaba bakongera bakishwa rero kugeza magingo ya n'ubundi ndahamya neza ko mu by'ukuri igisirikare cy'abarundi ndavuga leta y'abarundi ishobora kuzahura n'ibibazo bikomeye cyane mu gihe imirwano iza gisa naho yahagaze hagati y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'intare za sarambwe urumva ko mu by'ukuri igihe bazabasubiye mu gihugu cyabo cy'abarundi reza ndayishima ashobora kuzabazwa ibibazo byinshi n'abaturage n'imiryango n'ubundi bari abasirikare baguye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndavuga by'umwihariko kuri uriya musozi wa muremure rero ukumva ko mu by'ukuri leta y'abarundi ndavuga ubuyobozi bwa neva bwa Evariste ndayishimiye ko bashobora kuzahura n'ibibazo bikomeye cyane by'abaturage n'ubundi b'abarundi bohereje abana babo n'ubundi ku rugamba rwo kuba bahangana n'imitwitwaje nk'aho n'ubundi muri kivanga rya ruguru yego bwana kawaya ku bivugwa ko aba basirikare b'urundi bakomeje kugwa muri iyi mirwano bishobora kuba biri guturuka ku makosa cyangwa se no ku kagambane bari gukorerwa n'abasirikare ba FARDC ubundi wowe nk'umuntu ukurikiranira hafi biba ubibona gute mu by'ukuri rwose uko mbibona kandi nibyo nkomeje kugenda mbona ku mashusho mu by'ukuri ingabo za leta ya Kongo Kinshasa kuri ubu ngubu ntabwo zihangayikishijwe no kuba zahangana n'intare za salamu ahubwo zihangayikishijwe no kuba bamenya inyungu zabo bwite ndetse no kuba bamenya ibyabagirira akamaro mu by'ukuri reba mu kuba usigaye ubona umuriyetona jenerali w'umukongomani bigaragara ko ubumwe FARDC bigaragara ko kugeza magingo ye asigaye yigira mu kabare aho kugira ngo ahangayikishwe mu by'ukuri n'urugamba bahanganye muri intare za salamu urumva ko mu by'ukuri ntabwo bari kubiha agaciro bitewe n'uko leta ya Kongo Kinshasa isa naho yahaye agaciro bamwe mu basirikare b'abanyamahanga noneho ikirengagiza abanyagihugu mu by'ukuri bikomeje kwenda bigaragara ko mu by'ukuri abasirikare ba leta ya Kongo Kinshasa muzi neza ko ku rwego rwa Afurika bafite umwanya mwiza wo kuba ari abarwanyi bakomeye cyane mu by'ukuri rero kugeza magingo aya barasa naho n'ubundi bakomeje kwenda batererana ingabo z'abarundi ndetse n'abacancuro bandi noneho bo ibyo kurwanira igihugu bagasa naho n'ubundi babitesha agaciro n'ubundi bakigira mu nyungu zabo bwite zo kuba banezeza umubiri wabo
Yego kawa unyemere nisome by'inkuru mbwire niba koko bizaba bifiteho bihuriye ni imirwano iri kuba aho kugeza ubu biri gutangazwa ndetse hari n'ibimenyetso bikomeye biri kugaragaza ko igisirikare cy'u Burundi kiri gushaka uruziruko rwinshi rwinjira mu gisirikare biratangazwa ko igisirikare cy'u Burundi gikomeje gushaka uruziruko rwinshi rwo gutoza mbere yuko rwoherezwa gufasha abasirikare bari ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abantu batandukanye bakaba barabwiye itangazamakuru ko mu gihugu cy'u Burundi ari gukora ibikorwa bidasanzwe aho COS Media Burundi iki ni ikinyamakuru gikorera ku butaka bw'u Burundi cyavuganye n'abaturage by'umwihariko urubyiruko rurenga 500 rwagiye gukorera ibizamini mu kigo cya ESO Bururi kuwa kabiri w'icyumweru gishize. Biratangazwa ko ikigo cya gisirikare kiri mu ntara ya Rumonge naho hagiye uruziruko rubarirwa muri 390 gusa ntabwo bizagenze nk'uko byari byateganyijwe kuko mu bizamini biri byagombaga gukorwa hakozwe kimwe gusa cy'imyitozo ngororamubiri icyo kwandika ntibagikora. Umwe mu basirikare bavuganye n'iki kinyamakuru yatangaje ko kudakoresha ikizamini cyanditse byatewe n'uko igisirikare gishaka abakandida benshi bakinjiramo bityo ko kikaba rero cyarabonye ko ikizamini cyatuma haboneka amubare muke bitandukanye n'ibyo bakenewe. Uyu mukoroneri yagize ati igisirikare kirashaka kwinjiza imbonera kure nyinshi zisanzwe ziri kwifatanya nacyo mu bikorwa bya gisirikare muri Kongo ariko benshi muri bo ntabwo batsinda ikizamini cyanditse bityo rero abo ofisiye bafashe icyemezo cyo kutabakoresha ikizamini bakoresha ikizamini cy'imyitozo ngororamubiri gusa. Mu gihe kandi biri gutangazwa igisirikare cy'u Burundi cyohereje abasirikare mu bihugu bitatu aribyo Somalia, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Centrafrika aho bivuga ko rero cyanatakaje abasirikare benshi ku rugamba bahanganyemo na M23. Hari gahunda rero yo kwinjiza abasirikare urubyiruko rubarirwa mu 5 rwinshi rukazava muri iki gihugu rwerekeza mu rurasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi aho kujya kurwana na M23. Bwana Kawaya, ubundi mu by'ukuri abo basirikare cyangwa se aba barundi bari muri mirwano iri kubera muri Kongo imbonera kure zirangana zite? Ese imbonera kure uzabasha gutandukanywa n'abasirikare basanzwe? Bo mu by'ukuri imbonera kure n'ubundi n'abasirikare basanzwe Diego Kawaya, ku bijyanye no kuba kuri ubu ngo M23 yafashe cya yaramaze kwigarura uyu musozi wa muremure byaba biri bworoshye ku kigero kingana gute urugamba bahanganyemo nabo ku ruhande rwa FARDC barimo SADC, FDLR ndetse na Wazalendo? Mu by'ukuri icyo biraza koresha ku ruhande rwa M23 ni uko mu by'ukuri irabiri kubona ahantu umwanzi n'ubundi arasa naho aherereye ndetse mu by'ukuri no kuba babafashe no kuba byabafashe bitewe n'imbunda M23 kuri ubu ngubu yambuye leta kumutishasa mu mujyi wa Kicanga kuba bafasha n'ubundi kujya barasira kure apana kurasa n'ubundi basa n'aho begereye umwanzi kuko mu by'ukuri urumva nyuma y'umuheti uherereye ku musozi wa muremure ubu ngubu yemerewe kuba yarasa icyuma cyose cya gisirikare ya leta cya gisirikare cya leta kuri Kinshasa giherereye mu kiyaga cya Kivu ari nako M23 n'ubundi yarasa indege yariyo yose ndavuga y'intambara mu kirere n'ubundi yabiyibona isa naho n'ubundi igiye kwataka M23 mu by'ukuri n'ubundi n'umusozi wa muremure mu by'ukuri nabyita nk'aho ari munsi y'inzira 15% n'ubundi M23 isa naho ikomeje kugenda n'ubundi igeraho kuko n'ubundi ikongikana n'ubundi bigaragara ko isaha ku isaha n'ubundi yakwinjira mu mujyi wa Sake no mu mujyi wa Goma imijyi n'ubundi bikomeje kugenda bigaragara ko undi kuri leta ya Kongo Kinshasa isa naho yubatsemo ubuhinzi bukomeye cyane ariyo mpamvu batanye kunda bafata imbunda zimwe na zimwe bakazikura muri santere ya Sake bakazijyana i Burenga ndetse na za Mugunga kugira ngo mu by'ukuri M23 idakomeza kugenda n'ubundi izifatire. Yego idakomeza kugenda izisatira. Mu by'ukuri M23 mu butumwa buri gitanga ndetse n'ubwatanzwe uyu munsi ivuga kwirwana irengera abaturage ibyo uyu munsi kuwa kabiri bigukorwa gute bwana Kawaya? Bo uyu munsi kuri M23 by'ukuri ukuntu n'ubundi kumaje kurinda irwana irengera abaturage kugeza amagingo ya ni ukuvuga ngo iri gukora ibishoboka byose igasana naho isatira umwanzi aho kugira ngo n'ubundi irwanire hafi y'abaturage nubwo mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa n'ubundi irasa n'ubundi idasa n'ahirobanuye ikarasa urupaya rw'amabombe n'ubundi mu bice M23 n'ubundi ikomeje kugenda igenzura kandi muzi neza ko mu by'ukuri M23 agakiyo fashe n'ubundi kaba karimo abaturage kuko n'ubundi icyo ikora n'ubundi ni uko igerageza igasa n'aho icunga umutekano w'abaturage
Nabonjukuri leta konkishasa n'ubundi kumeza kugendera atakora abaturage n'ubundi bivugwa ko umujukuri abaturage nabo ngo bashira kwa bakorana bya hafi no matuye usambaye mu Ventura. Yego kubirebana na societe civile ibi biri kubabo bari kubyitwaramo gute dure ko kenshi byaje bigaragara ko nibyaje biba byaje bitana ubuzima abagaba atari bake. Mbo kubijyanye na societe civile biragaragara ko mu byukuri bikomeje kwenda n'ubundi basa naho babangamirwa na bimwe mu bikorwa n'ubundi bikomeje kugenda n'ubundi bikorerwa abagenzi babo kuko kuri ubu ngubu mu byukuri byatangiye kwenda bigaragara ko leta Kongo-Kinshasa uri kugeza kuri ubu ngubu n'ubundi nta muntu ufite abaturage n'ubundi baciye muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego kubahunga kuri ubu ngubu ho byifashe gute bwana Kawaja by'umwihariko kubiri kuba kuri uyu wa kabiri? Mbo kubahunga kuri ubu ngubu abenshi barasa n'aho bari kwiruka Kibuno mpamaguru n'ubundi berekeza mu mujyi wa Sake ndetse no mu mujyi wa Goma. Guhunga byo biroroshye cyangwa naho hari ingamba zaba zashyizwe? Kuko kenshi hari igihe usanga bashyiraho ingamba ati urahunga arabanza sakwe arabanzwa yakwa ibyangombwa birebwe ko ataba ari umwanzi uri kujijisha. Mu by'ukuri duhaye detaye guhunga biri gusaba iki? Ni ugunga uko umuntu abonye cyangwa hari izindi kondisiyo zaba zashyizweho? Aho ngaho umuntu ari guhunga uko abonye, kuko ntabwo yabona ukuntu n'ubundi ahabwa amabwiriza. FRDC ntabwo ufite ubwoba ko yaza kwinjiranwa n'umwanzi? Bo byo ntabwo byabura, ntabwo byabura kuko n'ubundi erega n'abakomeje kugenda bahunga ariko se naho n'ubundi bahungira mu bice n'ubundi bitari kubera imirwano kuko n'ubundi byakongeye kwenda bigaragara ko ubwo abaturage n'ubundi baba bari guhunga birangira leta Kongo Kinshasa n'ubundi ishyizeho ingamba zikomeye cyane bigatuma n'ubundi abaturage ibyo bahunganye n'ubundi babyamburwa n'ubundi na bazarenda. Izo ngamba ni izihe? Ingamba n'ubundi ishyiraho nibyo kubasaka ndetse no kubasaba ibyangombwa byabo bibaranga kugira ngo n'ubundi umwanzi ataza kwinjirana n'ubundi bimuciye kongeye kwenda bigenzurwa n'ingabo za leta. Yego kubirebana na wazarendo kuri ubu ngubu morale yabihagaze ite ku mirongo y'imbere y'urugamba? Kubirebana na wazarendo bitewe no kumva ukuri baje ku rugamba n'ubundi ngo kuba bahangana n'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura abenshi n'ubundi akoje kwenda bakunga mu nkokora bitewe no kuba na myitozo afite ihagije n'ubundi yuko baba bajya ku rugamba. Kuba ku ruhande rwanjye mbona ko abarwana ku ruhande rwa FARDC ari umubare munini ndetse n'amatsinda atandukanye, ntabwo byabiri kugira uruhare Kawaja mu gutuma imirwanire itagenda neza cyangwa ntikorwe kinyamwuga? Ku ruhande rwa leta cyangwa ku ruhande rwa SADC? Ku ruhande rwa leta ndabivuga nshingiye ku kuba hari SADC, hari FDLR, hari Wagner Group, hari wazarenda igizwe n'imitwe itandukanye ndetse hakaba n'abasirikare b'u Burundi. Ibi byo kuba hari ibice bitandukanye ntibishobora kuba bigorana mu guhuriza hamwe uko barwana bikaba ari byo byabiganisha ku ntsinzwi? Ubibona gute ukurikije wenda nawe amakuru ugenda wakira ndetse n'ibyo ugenda ubona? Erega kuri ubu ngubu birasa naho byajemo umwiryane n'igitoro bitewe na ziranzabo zose ziri ku butaka bwa leta Kongo Kinshasa harimo bari abacanshuro bose b'Abarundi. Ndamo gukongeraho rero atsinda rikomeye cyane rya Wagner Group ry'Abarusiya, ukongeraho n'ingabo za SADC nazo zaje ndetse naho n'ubundi zije kuba zahangana n'ubundi ndiya mitwe yitwaje intwaro ikaba yarasanzwe mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa bakorana mu by'ukuri n'ubundi kumvisa no kwaje kwa bigaragara ko idatsinda urugamba n'ubundi kwaba mu by'ukuri kandi bangana kuriya birasa naho n'ubundi ari ukugaba gukomeye cyane mu by'ukuri kandi mu by'ukuri umwanzi bahanganye nawe mu by'ukuri nta busobozi afite buhagije kurusha n'ubundi ubw'igisirikare cya leta ya Kongo Kinshasa gifite. Kuki ushingiraho uvuga ibyo ngibyo? Icyo mbishingiraho ni uko mu by'ukuri Evovetra kuri ubu ngubu intwari ifite ntabwo ari izo ngabo za SADC zifite kandi ntabwo ari izo mu by'ukuri leta ya Kongo Kinshasa ifite kuko Evovetra kuri ubu ngubu nta ndege igira mu by'ukuri kuba yarasa kurinda bikomeye cyane bya leta. Mu by'ukuri urumva ko mu by'ukuri kuba bigeze magingo aya nta gace na kamwe Evovetra n'ubundi yari yamburwa, urumva yuko mu by'ukuri ku mpande ndavuga ku ruhande rw'ingabo za leta ndetse n'ingabo za SADC ukongera niba mfitaje intwaro ntabwo arimo gushyira hamwe icyo kintu n'ubundi gisa nawe gikomeje kwenda kigaragara. None bigenda bite kugira ngo Emu Venturi idafite ibikoresho ibashe gutsinda igisirikare gifite fosi yo mu kirere ku butaka ndetse n'ubutasi bukomeye? Oya, Emu Venturi erega ifite ubunararibonye, kuko n'ubundi ari amashyamba ya leta ya Kongo ya Kivu y'Amajyaruguru yamenyere kandi akenshi ubwo bari mu gisirikare cya leta
bagendaga n'ubunza kureramo imyitozo ihambaye. Rero niyo mpamvu mu by'ukuri kunwara n'ubundi bafite intere yazishoboka nizakoje kuna n'ubundi bifashisha n'ubundi bahanganamo n'umwanzi bahanganye ndavuga leta ndetse n'ingabo zasaze kukunywa n'abara bacancuro. Yego, Bwana Kabareka tugushimire cyane ugukomeza udushakire n'andi makuru ugende tugezeho izindi update zitandukanye by'umwihariko ku makuru akomeye agezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba ugende duha update nk'uko bisanzwe. Murakoze cyane.